hari itafari bazanye kugira ngo byibura tubyumve tubimenye. None se Sandrine azakora kuri KFM kuri KFM aze kwisibo kwisibo birakunda niba kurokita nange ejo nzaba ndi hari mvuga nti kubera iki atari giye bafashe kandi mureke mbabwirize ukuri ayo mashyari yanyu uburo namaze kubona ahubwo urwego muriho The Choice Live ni soha cyane hano ndi kumwe n'abantu batangaye kubera ko basanzwe bazi nitonze nafite isura y'akazi none bumi Yes, nkuko mubizi rero isibo group cyangwa se isibo muri rusange yafunguye radio. Ni radio iri kuvugira ku murongo wa 98 n'ibice 7 isibo radio cyangwa se isibo FM. Hari abanyamakuru benshi rero bagiye kuzayikoraho. Bamwe muri bo rero turi hano turi kumwe. I'm very excited kabisa kwakira abano bantu kubera ko bamwe muri bo hari byinshi bavugaho ariko murabakunda muri benshi. Katwakire Jihad ndetse ari kumwe na Emmy Nyawe baturutse kuri 3D. Barakurana Jihad amusiga kuri 3D ajya kwigira amafaranga ku bicira handi hano. Emmy aravuga ati ndagenda nanjye. Aba gusanze yo? Eh. Eh. Okay. Jihad yasashim. Oya hafi. Assalamu alaikum. Ahantu turi mu gisimba. Ahantu washyize na. Ako je wari kujya mu mwuka nakubonaga. Zawadu yewe sanzwe mureba aho ngaho. Eh. Abandi bo ntawo nari. Eh, zawadu amubonye noneho. None ndavuga se nako umwuka byaramwe anzanya hano. Umva barire nabwo ndashaka kubaza basengera. Zawadu sengera yarya. Betesida. Ako siko nabyibukaga. Mugakinjira ku gisozi. Eh. Nyagasen. Turajyay ubagiye ahubwo kandi turabihari oya ntago bazakwatuza oya no nahanga wa ntago turi kwatuza uko nabonye uri yawo hagate ahaya yuzuye araza kuzura umwuka ashobora kurondora ahaya yuzura umwuka uyu munsi araza ariko nabahanga nabahanga cyane ya ejo bundi zidawadi yakoze n'igitaramo buriya kugira ngo umuhanzi ajye kuri rwo gukora igitaramo barabibonye ebe ntago biba byoroshye cyane ni sawa cyane emi bikwaye akashaka buri yareka ngubwire iyo umuntu afite umwana n'umugore umupapa bayicaye neza none kunde babayaturetse tukivuga tukitayanjwa tukitanyanjura harya nago njya mpimenye urabona ukuntu abayicaye sha yatuje kabisa kavuga ati amakuru y'umukobwa wawe arahameze neza ubusa ni karyamye karashima imana karasinziriye babu nakazi kawe semise bivuze yes Emmy na Jihad ndetse na Brian bazaba bakora ikiganiro cya mu gitondo hano kuri Isibo Radio n'ubundi ni radio nshyashya Isibo yafunguye ntabwo ibiganiro biratangira guca ariko guhera mu gitondo baje kuri ariko kugira ngo babere kare abakozi mu gitondo bari kuri radio bari kubahasho turaza kubivuga ibya radio ahubwo tuba twivugira amakuru mu buzima busanzwe Jihad karame kabiri umeze neza ndaho ndakomeye babu uraho nawe ndahanga ndakomeye bose ubuyariye nariye ariko amagambo mba navuze hano umva mu kiganiro ebana uzi kuvuga amasaha atatu nagagatuje marimo ntabwo byoroshye bajya kuyaduhemba ebana umuntu yarayakoreye nimuze dukore nicyo cyatuzanye ku isi nicyo cyabazanye ku isi bo ni sawa cyane turaza kugenda cyane tuvuga ibintu byinshi bigomba gusobanuka kubera yuko nyuma yuko banawunsinze yuko radio igiye gutangira bakanagaragaza bamwe mu banyamakuru bagomba kuzayikoraho amagambo yabaye menshi ku mihanda gute mufata Jihad mukamushyira kuri radio gute mufata Brian mukamushyira kuri radio gute mufata kanaka ndagira ngo wowe mwibarize niwe waje kwaka akazi ku isibo cyangwa bagiye kukwishakira ego ko babyumve neza ikiganiro tugiye gukora ni showbiz yego ntago ari amakuru kuko nanjye ari amakuru ntago nabishobora protokole yayo sinabivamo ni ukuri kuko kumenya ngo muri rusizi ngo ingurube ngo zakoze ibi ingurube kandi ngo zone y'abaturage ngo ibiteja nibyo ngo inka ngo runaka ibyo ntago twabishobora kabisa yego ewana ni showbiz ni amakuru y'abastar batandukanye ndetse n'inkuru ziba zivugwa ku mihanda yego rero kuza ku isibo FM babonye yuko hari ibyo nshoboye kuba nakora muri icyo kiganiro bambaza nimba twakorana nta nubwo nari nzi wagwana yego ngo ndepose ubwo rero abantu mwagashakaga ahubwo mwihangane oya ivugire ivugire none se sibyo ntabwo turahage oya kandi duhari sibyo turiho abantu mwagashakaga mwihangane rwose
isibo yamaze gufata abako basubize mwisaho cyangwa se mugira biwanyu bafungure ama radio uyakoreho kuko twebwe icyo tuje gukora ni showbiz tuje kuvuga muje kuvuga kandi nubundi sinzi umuntu bizabangamira naho rero abantu bari kuvuga bizabangamira nuko wenda bo baragashakaga kuko namaze kubona ama comment menshi hari nabantu nzi ba depoje sibyo subazi turabazi noneho ugasanga baranatuvugishije ngo none se ngo tuzadepoza gute nkababwira ni rero bureke babwire nanyuzi y'ubusana rero imana yagutunze inkoni yewe niba hafi yarari ndokani gutya ni ukuvuga ngo rero bihangane ngewe sinje sinzavuga sinzasoma muri Matayo na Yohani bizasoma babaza wadi je nukuza kubahereza ikinyarwanda ku nkuru ziri kuvugwa mu mihanda yego ariko nkabivuga mu buryo butandukanye nko kuri YouTube aho niho nashakaga rero uri kumva rero bro mwihangane ikiganiro kiratangira saa moya yego kiratangira saa moya n'umuntu tubaza kuvuga kuri bino bintu mpaka nagize amahirwe yo kuganira na numwe mu bagize uruhare mu kukurikirita ntabwo ndivuge ngo ni kanaka ni kanaka ariko tukoraganira bamwe muri team okay, nabwo se nyuma yuko twanounce inziga abantu bazakora comments zimeze gute hano hanze arambwira ati bamwe no mu bakire b'inshuti zanjye batangiye kumpamagara ati baragufunze kijihada zavugira ibintu biterekeranye ati Brian zavugira ibintu biterekeranye arangije boss atambwira ikintu gikomeye cyane nako nimise muvuga ahita ambwira ikintu gikomeye cyane arambwira ati ariko babo nimba jihada ashobora gukora ibiganiro 4-5 mu cyumweru kimwe kigira ibihumbi 50 hejuru yaho ese wavuze imyaka imyaka bimaze aha consistency nayo ikagumaho bakomeza bakamureba uwo muntu gututamuko utamubyaza umusaruro mugakora mukagira kuri uretse se nibyo ribu izaza kuri radio siyo yakavuga ufasha ntago no kuri YouTube bihari ariko baraga abanyarwanda ndabakunda nihangane pe ntago tuzavuga ibigize icyaha yego kandi naho rwaruzingiye n'ubundi niho rwaruzingiye kandi nitunakora amakosa mu mwuga dukora hari inzira bicamo abantu batureba cyangwa badukurikiye ubu jihadi cyangwa njyewe cyangwa n'undi wese barokirise ninde utazi ko itegeko rihari rihana umuntu wakoze icyaha ninde utabizi ikintu abantu bitiranya cyangwa se ikintu abantu batarasobanukirwa ntago baramenya igeno ry'umuntu ngo riza ryari rero iyo umuntu namenya ngo igeno ry'umuntu riza ryari ntago ashobora kuba yakwibaza ngo none se Imana ijya kwemera ko ndi buze kwicara ku isibo itazi n'ubundi niherezo rya uko izabigena niko bizagenda cyane ubwo bwambo rero mundi mwivugishwa ahubwo mufungure radio zanyu mu gitondo mubyumve niba dufunga ntimuzatujye muri dufite imiryango izatujye muri oya nabo bazagiye muri nta bazabyihori ariko ubwo mu bya batifuza kubaho sirabyo babavizanye nabyo wafa none se babu umuntu waba wanditse ngo bampaye akazi bikamubabaza yego ndi guhumeka ubu ndi mageragere yaza kugemurira wende uwo ngowe nta n'ikibazo da none ibazo ugera hanga akavuga atabantu niba akiri umuntu uvuga icyongereza bazamubaza ngo iki ngo nta cyongereza buze ariko amashuri twize barayatwishyuriye ikibazo ubu amashuri niza mpeshejeho muri uyu mujyi wa Kigali bazi nara mu mujyi wa Kigali naryo nishye ariko ubundi banaboy urase gato ko bavuze banaboy urwo ruturuturu azaba rujyamo mu kiganiro za gukora nanaza ariko tuzamuhostinga sha ariko muri mubi dore emi agiye kuba nkanuza nk'abarafinda yaravuze baramubujije se ati rande no wari yamamaje waba warayoboye tino kuba amazi imyaka ingana gutya nta modoka irangwa oya hari ikintu ngiye kukubwira imyaka tumaze muri ubu buzi tuba muri uno mujyi wa Kigali ikintu cya mbere bibaza twebwe radio ubundi akenshi twebwe tuba tuje kubwira abaturage bo hirya no hino mu gihugu yego nicyo radio imaze radio nibabanze bamenye ngo radio ni iki FM ni iki rimwe na rimwe nta nubwo abantu barasobanukirwa ngo nibi bintu hari abantu wa mugani hari umuntu wabivuze ngo baza muri ibi bintu bahubagurika ni FM komba ndi kubwira wa mukecuru utagira telefone utagira iPhone ufite radio cyangwa unafite telefone ariko irimo radio kandi kini cya banaboy disclaimer nari hano arahari fata nari hano barahari ikiganiro cyanjye na Jihad nahantu kizahurana bazi icyongereza se baza twebwe kubera ko twebwe tuzaho twigiye niba narigiye ku karubanda hasohokera ku cyanika uri kumva urambuze iki kuza kuvuga aha ariko ndashaka kubaza abantu uzi iki kibazo gihari yego ibintu tuvu amakuru dutanga n'ubundi duha abanyarwanda show hari umunyarwanda uri Nyamasheke yego
utazi ibiri kubera ku mihanda udafite smartphone yego ese wayo makuru arayamenya gute hari umunyarwanda utazi neza yuko ibiciro byazamutse yego cyangwa byamanutse by'imodoka nta byazi hari umunyarwanda utazi umuyobozi mushyashya bimuriye mu gace kiwawe kuko ntago yabonye itangazo ryatanzwe twe twaribonye wenda ntiyanakurikiye amakuru ariko araza kubyumva mu gitondo afite isuka ku rutugu ariko guhinga kuko umunyarwanda nitumuzanira amakuru ariko ubu niko tuje kuvuga gukora ikiganiro mu kinyarwanda ariko tuje kuvuga amakuru mu cyongereza ubundi no ku mateleviziyo hano mu Rwanda ntago bagira programu ikinyarwanda icyongereza igifaransa n'igiswahili cyane none se mbabazi hari ubwo bazana abanyamakuru babikorera rimwe oye Dev Karmeri ntavuga igifaransa se kuri televiziyo Rwanda voilà ariko ntago harabandi batabishobora none se kingi voilà se cyongereza ni igifaransa igifaransa ubwo no mu cyongereza voilà mu cyongereza ngo iki ninde muntu umubwiye ngo kivuge ariko shaemi mureke no mbabwiza kuri mwabantu b'Imana nago kuva nabaho ntago narinzi kwishariri baho nakuze nzi ko ngomba kwirwanaho nkamenya nimba mugenzi wanje ateye imbere ngomba kubyishimira kabone nubwo ntabamuzi nkavuga nti uyu muntu hari ntambwe agezeho ntabyishimira ariko noneho wenda nabo duhuriye muri kano kazi ngo bababajwe nuko twagiye gukora ku isibo FM bizabababaza paka ni mama paka bategereza ko bafunga bahebe batage ikiganiro cy'umwako bige babishakiye ofet bakanashimishijwe n'intambwe Imana iduteje bakavuga bataba abantu bari gukora kuri YouTube bagiye no kuri radio ni byiza ejo nejo bundi na televiziyo tuzazijyaho cyane ariko muri mu bijya Imana iyo yavuze ngo ndavuze nta muntu ucecekesha Imana ubuse muribwire yuko bagiye kuturokira itari uko abantu bose batababona barabazi ko muhari muri kwikaraga muri iyi mihanda ahubwo nta kintu mufite mugomba kubwira abanyarwanda mureke no twebwe tugifite mudutega amatwi barumatanzi waririmbye ubundi baravuga iyo udahanganye n'ishya n'ingoma yararirimbye ngoma iyo udahanganye n'iki n'ingoma uyikomera amashyi babo iyo utabasha guhangana n'ingoma uyikomera amashyi ntabwo guhangana noneho rero twebwe ntago turi muri competition nabo twabaye champion byararangiye mu gitondo noneho Imana yaravuze ngo bana banje ni mubeho mwongere mubeho dore ahubwo nkeneye n'ikindi kiganiro cyane injuro sibyo kugira ngo impaka zishike Israel mbonye yararirimbye ngo mana uhereze umugisha abantu duhuriye muri uyu murimo nabanzi banje ubavubira imvura cyangwa ubahereze umugisha wo kugira ngo babone uko babaho rero ahubwo aba bantu reka tubasabire Imana abandi babose bafungura amaradiyo oya babona akazi tubasabire iki tubasabire Imana akebo kaji wa mugarura nta mpano basabire barakomeza bazenguruka muri iriya mihanda bavuga ko impapuro bazita muri pubeli bazita muri pubeli twe turi gusinya na kontra impapuro zabo barazipfunyishije amandazi mu mabotiki ugashaka kumfata kunda uzi umuntu utifuza gukora munahuye n'uburozi yabwo Imana ibandinde ure kuko Imana yaravuze ati mwana wanjye baho noneho ariko muzi ubuzima bubi umuntu aba yarabayemo nibyo ngiye gukurikizaho jihad mureke mbabwire kugira ngo byibura munambone mumenye jihad umuntu aba yaraciye hari video ya jihad ejo twa turi kubiganiraho ngewe nawe ndi kumubwira wowe nande ndi kubibwira jihad ne ko ngati video yawe narayibonye hehe muri hehe kumubeshe muretse video oya kwawe kuri chat ndabyi ndari kavugisha ukuri aheza bango ejo ntango nyina huye ntako ntako nzikubesha noneho ndabwira ati uribuka ujya gukora amarushanwa ya talent iyo video narayibonye kuri ntuzi warayibonye muzukuru nihirinze se ariko je twandika tubamunukira wo gatoya wenda ntabwo turi ubivemo jihad w'umuhanzi ariko n'ubu mparimo yego ariko nakuheruka ceceka ndabatamo oya ntiri kumva kontra none warakomerera nabi noneho abanyamakuru bose bagiye kuririmba mureka turirimbe pe ubu ni ukugenda baza wada abangaba bakadutoza bakaduha imirongo ariko ubundi mureke mbabwire n'ubundi mureke mbabwire buri muntu afite ukuntu Imana yamugeneye ukuntu azaba yego mw'abantu b'Imana njyewe sindi umurokore pe ariko nzi ko Imana ibaho cyane Imana ica inzira aho zitari cyane buri muntu azi Imana yamupangiye ati wowe uzacaha uzabaho muri ubu buryo
none se wowe nshuti yanjye uri kuza kumva ko ntabikora wowe bagufashe wabikora mure umuntu rero urangwa n'ishyari imana nta mugishimuha akora saba primus mu kabari y'amapini yanditseho erega buri muntu avuka utari ki ishyano nimbaje nayo mina DJ Brian tugiye gukora fata ku mavuta na Kerimana Punditi na Punditi mwaturetse ko isibo itashyiramo abantu bose bashaka kugakora makokazi nge se nje kuvuga urubuga rw'imikino bamesaba afite ibyabo nimwumva navuze urubuga rw'imikino muzamenye ko imihanda bazavuge ko ariko mureke mbabwire mbabwize ukuri nimo ahubwo mwakadusabiye imigisha mukanadutera courage bakanabasengera bakica bakaratugereranya na Sandrine Sheija nabande bro Sandrine ngiye natangiye kumwumva kera ari kuri ntuze kuri Sarus araza aza kuri kwisango araza no kuri za KFM zose mwabantu hari inzira yanyuzemo kugira ngabe uwari uyu muzi twebwe tugiye kubitangira mu gitondo yego kucyahubwo muri gusuzuguza bari abantu twebwe dufite ibyo turi kubigiraho namubwanye muzana dutega amatwe ejo munatubwira ati ejo uzakosora ejo uzakosora mudutere courage muraje ngubu ngo babaje guhangana naba turahangana gute tunganya capacité wapi tunganya igihe batangiriye bega igihe turi kumvikana turebe umuntu yakoze amaze gukora ahantu hatatu kandi hose hakoze imyaka itari munsi y'ingara itwe tujeje mu gitondo ariko nanone bibuka ko no kujya kuri KFM arawe yaciye nawe nibyo Jihad ari kuvuga ni gute muri kutugiriranya ahubwo nimuvuge muti tubonye amaraso mashya mu itangazamakuru ese baje gukora iki baje guhindura iki hari tafari bazanye kugira ngo byibura tubyumve tubimenye none se Sandrine azakora kuri KFM kuri KFM aze kwisibo birakunda niba kurokita nange ejo nzaba ndi hari avuga nti kubera iki atari giye bafashe kandi mureke mbabwirize ukuri ayo mashyari yanyu uburona amaze kubona ahubwo urwego muriho njewe nushaka uzajye gukora kuri RBA bizanshimisha cyangwa BBC kutahurirana nawe mu mihanda utabayeho nabi uri gutera imbere ugateza imbere umuryango wawe n'igihugu muri rusange muzi yuko amafaranga nzajya mpembwa hariho imisoro se cyane muzi yuko nzajya mbyuka nkajya gufasha abantu hariya ku mihanda cyane none se ubwo urangirira ishyari ngo bigende ahubwo wenda buriya waruvuze gato ku hantu umuntu aba yaragiye anyura jiha niye mihanda nari mvuze gato yo kuwaririmbye nije kina abantu batazi ikintu wakoze njewe Jihad usiko nagi hari ibintu byirushanwa ryabaye biri gukorerwaho na ba Aisa Kiza bashakaga abanyamakuru kuri hano ruguru kuri yo yego yego komanda sinagiye muri competition mu majonjo yego mu nyamakuru kandi nkanatsinda nyuma nza kubona kandi kazi ndabireka kandi nabwo nari mu bantu batanu bari gukora neza uri kumva bari gutangaza inkuru zo mu mihanda hano muri Maison des Jeunes baramfata tuje kuri finali ndabireka baranampamagara ngo uyu muntu naze ngirane kuko nari maze kubona indirandevu kuko nanga kubangikanya ibintu azashobora none se mwabantu mwe shaho nimba bari cyo gihe Imana ivuze uti nimba Imana ivuze ngo ubundi iyi Imana yakinze nta ukingura niyo yakinguye iyo yakinguye nta ukinga noneho mwebwe muri kwetetana ayo masivi yanyu ku bitugu bareteta kandi yego reka mbabwize ukuri nibyo njyewe nkoresha indi ntabwo ndi umurokore kuko bavuga ngo urabona mwebwe muri kuzana ayo masivi yanyu muyakangisha njyewe sivi yo Imana yiteyeho kashe yamaze kwiteraho kashe ubuyobozi bw'isibo uriya muntu iki kiganiro tukimushyizemo cyabasaho yagerageze ni mureke ngerageze ejo mu gitondo niyo naba nkoze icyo cyambere nkoze bagahita bambwira ngo buhagaze n'ubundi naba mbakubise icy'umutwe sheke bampaye ntibambwira ngo yigaruke buhagaze afite sheke isibo yasi bihemba neza n'abantu bari kuvuga ngo amezi atatu sinayo muceceke bro cyakora isibo nicyo gitangazamakuru sinzi ibindi ariko isibo nk'itariki zo guhembwa bro na mbere yaho bashobora guhemba iminsi ibiri ibyo guhemba bahemba n'ubundi bameze neza cyane bahemba umuntu n'ubundi wakoze ikiriho nibyo Jihad yari ari kuvuga
ntabwo kwisiba bajya kudutekereza cyangwa ngo baduha akazi twebwe nta ruhare rwacu ntabwo ngiye nari nanabizi reka ahubwo ngiye nagiye kumva numva telefone y'umubosi irambwiye ati ngwino tuvugane ibi n'ibi ibi n'ibi ndaza ndamwitaba ibi n'ibi ibi n'ibi wabishobora nabishobora urumva ari sawa nta kibazo fata kontara fata amafaranga ahubwo ikintu kiriho abantu twagiye dukurana no muri ibi bintu cyangwa se abantu bari batuze nko mu myaka yashize tugendana muri no mihanda akabona ukora amanywa nijoro ikintu abantu kibica arakora akumva ibyo yakoze birahagije buri ku rugero rw'ibyo yashakaga kandi nyuma hari undi muntu noneho uri gukora akumva ku byo agezeho n'ibihagije nk'ubu ngewe nakubica ndakiga sinje ku isibo ubeje neje ubundi ashobora no kuza n'undi akambwira ati nisa ndakiga ndacyari ku ishuri nubwo bampemba ariko ndakigara ikigero nkeneye utaragira ahubwo aba bantu nuko Jade yabivuze ariko baho bigeze nabonye uwo kunshyigikira n'uwo kutanshyigikira wanshyigikira utanshyigikira imana nkuko Jade yabivuze yanshyigikiye nageza ntago nyine ntago urushinge ushobora guhita urihindukira niba utuye mu gashyekero ngo uhite uruzana mu gashyekero n'ubundi ni ahandi rujya kugera mu gashyekero rurabanza ruca iwanjye ubwo ibindi bizaza nyuma ibyo bindi twabonye nyine abantu bavuga ngo mumeze gutya ngo ibintu ngo byo kuri YouTube ese mwebwe mubona turi abana ibintu tuje gukora ntabwo turi abana umva Emmy nese Emmy uraza gushobora kumanajinga Jihad na Brian kumumanajinga ariko ngenda bamwikoreye niko abantu benshi bari kuvuga ati Emmy mu kiganiro babu kugira ngo utumire hano abantu kuri muri the choice nuko baba barakoze iki icyambere twe tuvuga imyidagaduro nuko abari mu gisata cy'imyidagaduro sibyo ariko nko kucyumweru ho habura umwihariko dushobora kuzana n'abayobozi bagiye batandukanye mugatoragura mu mihanda abantu mubonye se ese umuyobozi yaba baramutoragura ibaza ariko kuba nicaye hano mu isibo bro sibyo kandi nuko wakoze bari no mu rugo bari kutureba hari ibyo nakoze urabona nabyo so rero kuri iki kintu cyo gukora kuri radio murenganye imana ntimurenganye twe murenganye imana yaduhaye iryo geno munarenganye boss Jado wavugiwemo n'imana akaguhamagara ati muze dukore wese baramurenganye akazi kagiye gukorwa inshinge zibagiye gushyiraho supaguru bagashyira muri 1977 tugiye guha ikintu cyitwa show abanyarwanda yego mana nyagasani munyarwanda munyarwandakazi uzi ko wacikanwaga n'amakuru ukuva abantu bari kuvuga ngo dore ba bantu bo kuri YouTube ngo ariko bavuga ibiki tuje kuguha amakuru tuzavuga nyine nko kuri radio yego hagari nko kuri YouTube ibya YouTube ariko tuguhe show tuzabaha icyitwa ibyishimo tuzajya tubaha update no cyane kare na mu gitondo kwa kuntu babyukanye ngonera cyamukubita showbiz tuzabaha inama nziza ahubwo muzavuga muti aba bari ahubwo ubundi mbabaze ubu ngubu nimba ufite radio nimba utanayifite pe uyigure cyangwa se uyidownloading muri telefone yawe nimba udafite utagize turasaba abantu batanga inkunga babaha amaradiyo n'amabuye cyane mutegerezwa kutwumva pe bazanira telefone y'amamesaje hano kubera yuko tugiye no kuganira ku makuru n'ubundi nabwiye abantu turi buvugeho kubera ko n'ubundi mu gitondo muratangira akazi kandi muza mutanga amakuru yego mu makuru navuze turi bugarukeho navuzemo yuko Bruce Melody yasubije The Ben avuga yuko we mu myaka afite n'ubwenge afite imikino itaza mbere y'akazi sibyo yego biriya bintu wabifata gute wowe hakwiye kubanza imikino hakwiye kubanza akazi ofete nuko abanyarwanda duhuza ibintu bitabasha guhura Ben yasabye imbabazi Bruce Melody kucyo bapfuye yego ariko undi we yasubije ntaho kiba kiri kuba ako kanya icyatumye batajyana muri studio batajyana mu kurikodinga nuko yari ari gukina PlayStation n'undi mugenzi we noneho undi we bigira gute biramubabaza ubu noneho ari kwakitinga nk'aho byabaye aka kanya kandi undi yamusabye imbabazi ku byo yamukoreye kiriya gihe n'ibiri gutuma habaho intambara za ngo turwane gusaba imbabazi bisaba ubutwari bukomeye iyo mubanza mukamenya ibyo bintu byose byabaye ryari no kuzitanga kandi ni ubundi butwari cyane ahubwo
uburyo navuga The Ben yakoze nuko yabisabye mu buryo butari bwo nibyo narije kukubaza ati hari igihe umuntu agusaba imbabazi akamera muri kukunyega nago nkurugero Bruce Melody yasabye imbabazi aravuga ati nsabye imbabazi kuba naravuze yuko Ben nta mazi yamvomera nta tuzi yamvomeraga kingaho mu mbabare none aratumvomera aba bose bameze nk'abahanganye kandi nibyo ariko naruka ugasanga twebwe nk'abafana n'urugero nditwe tugiye kubigwamo The Ben kujya gusaba imbabazi kuri social media ese niho guhamagara abanyamakuru bose bahuriye kugira ngo iyo mikino bayikene no muri studio byabaye ryari byavuye kuki ese wowe nuko impamvu atakinye mu mukino nuko atayizi ngo nuko ngavuka ikanombe ngo ntawe yagiye muri America ngo ntagaze PlayStation oya aba buriya reka nkubwire iriya boro imenywa n'abana bo mubakire cyane wayimenya gute utayifite iwanyu birago cyangwa utagendanye n'abana bo mubakire zigisoro n'amakarita nabiye ubu Beni arazira ko yari kuyikina cyangwa arazira yuko atamushyizemo ngo bakine oya ashobora kuzira ko yakinye mu gihe kitari ngombwa n'ubwo bari guhurira kuri mikoro hari ahantu Jihad yavuze ngo Ben yabivuze yasabye imbabazi mu buryo budakwiye anazisaba n'umuntu anazisaba udashaka kuzumva ariko n'ubundi wakoze ikintu mu buryo bubi n'ubundi ugenerwa ntabwo kucyumvira gukora ikiriho ni ikingenzi rimwe na rimwe abantu bajyaga bibaza ngo ese Bruce Melody The Ben afitanye ikibazo na coach Gael cyangwa The Ben afitanye ikibazo na Bruce Melody ariko ibyo The Ben ejo bundi nawe ubwe yivugiye cyangwa se yatangaje ni kigaragara ko ibyo Bruce Melody byose yavugaga yabaga n'ubundi afite yanzika ya PlayStation kandi ari The Ben wamwihamagariye wibuke ko The Ben avuga yuko kuki yavuze ko ari Melody wamuhamagaye ariko Ben nawe yarabivuze bose babivuga uko bose bari kwitana ba mwana ariko ikiriho ni ikingenzi njewe Jihad rwose urabizi ni rwose ahubwo Bruce Melody nawe navuge ngo nanjye naramo nanjye yaje kundeba mufungirana ku muryango bakomeze ibi ngibi biraza kugaragaza ko showbiz yacu noneho babahanze twitaga ko batavuga batangiye nyine kumenya icyo showbiz cyari cyo umuntu nakuvuga nawe uzu musubize nubundi byiryohera ariko kiriho bose wa mugani ari Bruce Melody nta mazi avomera Ben ari Ben nta mazi avomera Bruce Melody ariko barakinirana bose barakinirana bicaye bakaganira bubwabo kari babiri iyo collab yabo byaba ari byiza tunayibonye byaba ari byiza kuko hari icyo biri buze gufasha industry cyangwa se nabandi bapeti bari imbere birababaje kandi biratangaje kubona nimba Juno kizigenza ari bwicara akaba ari bukorane indirimbo na Kevin Kade n'urugero nguhaye cyangwa se ugasanga ababana new generation barimo bafitanye ubumwe barimo barakorana imiziki yabo iri hamwe ariko aba noneho aba bana baje mu muziki bakurikiye barimo barapfa PlayStation imikino y'abakire imikino ubwo y'abana bo mubakire y'abana bo mubakire bivuze iki umwe n'umwana wo mubakire undi si umwana wo mubakire ubwo aba ari umwana wa hese utari umwana wo mubakire none se buriya Bruce Melody arayizi ariko we uzi ko musetsa n'isubunamaze kugera n'ese abana be ntibayikina we yabaye umukire ubu yayiguriye abana ni muri kiriya gihe nibigira nkaho byabaye ejo mu gitondo kiriya gihe Bruce Melody nta yarazi kuko yabaye yize aba yaravuze ati nange n'umugakire ni munshiremo njyewe nkabira niyo ngeze mu bakire bari kubikina nigira kumara igaraho bari gukina igisoro nibyo nzi nk'abantu mujye mureka mbabwire dukora ibyo dushoboye kandi nanone ikindi yagombaga kujya kuri codinga undi nawe akajya kuri codinga nabyo rega biburiya byabayeho nuko amakuru batayavuze neza nabyo byabayeho mu gitondo umusaza aravuga ati reka Bruce Melody yarari codinze vaseze kuko nago yapfuye kumanuka gutyo ngagi kureba Ben byanze bikunze aba bantu hari proje bari bakoze kandi niyo mishinga ari ihari Bruce Melody yarari codinze nuko yanga kubivuga ngo yarari codinze indirimba ari codinga mu kwiri codinga hari hasigaye uwitwa Ben aze gushyiramo verses yumva uko imeze narangiza ashyiremo ahubwo bihurirana yuko nawe wa mugani we asa n'imikino mu kazi se oya gusa Ben nawe yarakosheje yagombaga guha agaciro umuhanzi mugenzi waje noneho kumureba bizi kandi no kugimureba kandi noneho bazi neza ko bagiye gukorana buriya nimba nje kukureba ukansuzugura muri telefone
ntabwo byanshimisha ariko nukuri iyo muha gaciro akaba hagaritse umukino akagenda bakakora ibyo bakora dore ko yagombaga no kumusupportinga akumva nimba ibyo ari kuri coding ari sawa akanamufasha nyuma umukino wakawukomeza utazi kiriya gikino akita ikintu ndi kwibaza ni ikingi kiremye kandi nibintu bakora pause cyane urahagarika mukaba mwakomeza uharasirimuye urabizi se urakize wari wagikina wose emi wakinye iki wakita ngo iki cyo wakinye uwo nakina ibyo numva nekereza ngahubwo yakiniye mu mutwe yakiniye mu mutwe emi nakiniye mu mutwe wa DB n'ese se yavuze PlayStation sawa ikintu ndi kwibaza ubundi ni ngombwa yuko Bruce Melody na DB bahuza ababyumva kimwe biraza gufasha iki industry y'u Rwanda bahanganye bibi kwangiza iki baramutse babaye inshuti nyine biraza gufasha iki niba komeza guhangana biraza ko njye ni icyo mbona ntagari ngombwa ko bakundana ariko icyangombwa kandi kiri no mwitegeko nuko bubahana yego gukomeza guhangana gutya kuko bafite abantu benshi bari kubigiraho baravuga bati se nubundi bari abantu turabigiraho iki ko tubona bahora mu ntambara ko tubona bahora bahanganye ko bari gupfa ubu turaza kubigira iki biraza kwica abandi bahanze ariko nkatwe twebwe mu mihanda biradufasha tubona ibyo tuvuga pe eh bamwe birabafasha noneho nahita mbaza nka Emmy yakoresheje ikiganiro mushiki wa The Ben arimo aravuga nabonye ejo ndera koze n'ikindi kibivuguruza avuga yuko yavugaga ngo atari melody ngufite ibikoma mu mutwe byose niwe wabikoze right si wowe kimwe na kimukore njye nagiye ngiye gukora hari cyambere wakoze ariko uvuga ibikoma mu mutwe wihakana byibuke cyambere narakimukoresheje ariko nago twavuze kuri The Ben cyangwa se ahubwo ni kasi epizo wakimukoresheje nibwo noneho yakoresheje ari amagambo yo kuvuga ngo abantu bose bavuga kuri The Ben bafite ibikoma mu mutwe eh koko ni ndo bivuze ni mushiki wa The Ben bya nawe nakasa mutwe zabamira umutwe yavugaga yuko abantu twese tuvuga kuri musaza we dufite ibikoma mu mutwe rwose ngo amashyiga ngo inkoni ziteretse kuzikwa ngo mu mutwe wawe ariko rero uretse nibyo The Ben abantu batarahura nawe nge nahuye nawe igihe yarafite igitaramo Burundi n'umuntu mwiza yego akenshi umuntu kuvuga nabi hari igihe mu mutaranahuza ngo rwose pe nta mutima mubi yigirira ariko rero na melody mwarahuye wowe wasanze awugira uriya we nakasa mutwe arawugira we ubona adahora kuri YouTube n'umuhanzi njyewe na kiriya kigabamo mba mbona kikubiriye no gushaka umuvugizi akabaye kuri YouTube kandi urwegaje niwe ari guhagarariye abahanzi hano mu Rwanda cyane none se bamwigiraho iki bamwigiraho nyine gutwikurirana tu kwirirwa bacyurirana no guhora mu matiko melody nawe ni umuntu ukunda gukora nimba rero wana mugani kiriya gihe cyarabaye nibarebe ibyo bagomba gukora imbere ikindi abantu babakikije nabo barabashuka buriya ngewe iyo mba ndi nk'impande ya The Ben sinari kwemera yuko avuga kuri biriya bintu cyangwa niyo yavuga ntibanabisohore vuga oya bureta nari kumubwira vuga ku gikorwa twaje ibindi byihorere cyane ko n'ubundi yari yaramenyereye nk'umuntu wicecekera wicecekera yego ariko ari kumwe n'abariho ejo barajya bujya muri social media bakavuga ngo nimuduhe bato si cyo kintu gikenewe hano mu ako jana ngo avuga ko Alex yaba yarahubutse ubumvise mvuze Alex kuko ibintu bya bato n'ubundi byaturutse bavuga ko ari Alex wabisa ni nawe bajyanye muri televiziyo yawe oya ngende kukwibwirira sinavuze Alex nta muntu yavuze turi kumvikana icyo kihangana rero nicyo tudashaka ese mwabantu mureke duhangane mu gukora ibyiza mu guhangana tugira ngo twerekane yuko ari twe turenze ntagari ibyo buri muhanzi hano mu Rwanda wese agomba kubahwa kabone niyo yabafite indirimbo imwe cyane niyo yabakiri muri studio noneho ngo baragira ngo bigize aba big fish ariko nanone umuziki utari mu ibyo bintu bibaho jiha buryo umuntu yageze ku rwego runaka aba yabaye big fish birashoboka ko umuntu ashobora kuba big fish ibyo ngibyo urabikandagiza nde wabyimenyeye mu byukuri oya ugomba no kubibibutsa ukandagiza umuhanzi ukiri hasi arumva ko ntacyo ari cyo kuko kiriya gihe Bruce Melody yasuzugwe ko yari akiri underground akizamuka The Ben amusuzugurira mu mikino y'abakire kiriya gihe izi saha ubu nawe hari abari kwishyura ntabwo kuko baje kuvuga twabyumva aho inzovu zirwanye ni ukuvuga ngo turebe kiriya gihe Bruce Melody yari akeneye nde Ben amwima umwanya
sibyo ni umwanya wa yamwimye ariko burya igihe ndagikunda igihe gisobanura ibintu byinshi hafi uyu munsi ushobora kuba uraha ejo kaburi hariya Bruce Melody urashaka kumbwira yuko izi saha nta muhanzi nanone nawe arasuzugura nkuko The Ben yamukoze nubwo ataba ari guki ibyo biba buri munsi tubabazanira ntabwo biba buri munsi oya tubabazanira ntabwo ari buri munsi kandi ariko nawe bamusuzuguye sibyo kubaka ibintu biragora yego ahubwo abantu badukikije bakomeza no kubitwibutsa ibutsa runaka ko yakugane irutsa runaka ko wamuhamagaye ngire rero mureke mbabwire muzajye mureka nibuka ibyo mwankoreye ho kugira ngo mwebwe mubinyibutse kabisa birababaza cyane kumva ngo niyihe kamera ndi kurebamo kugira ngo Bruce Melody abyumve neza abyumve ko bamushatse bose bari muri pirika mu giswahire niko tubyumva gusa ku ruhande rumwe Ben yagombaga gukomeza yicecekeye kuko ubutwebwe tugiye kubagiraho ikitwa iki ijambo hari message zakomeje kugenda ziza ni nabantu abantu jihad yabivuze abantu badukikiza mu byo turimo no mu byo dukora nibo bica rimwe na rimwe ibintu kuri Bruce Melody Melody akunda kuvuga cyane no gukora none aravuga akanakora ariko ikinabura arabura noneho wa muntu uri buze kumufasha gukontrola ibyo agiye kuvuga ese arabivuga ryari ereguye n'umuntu mukuru imbuga zarazikoresha ariko abahanzi menshi bibaho kumunagira management sometimes y'ibintu byose hari n'umuhanzi wabuze no kujya kuri social media ntazongera gukoresha Instagram ye uzibura nange ndi muri team ya Melody namubuza kujya muri social media ariko bafashe umwanzuro yuko nahana azongera kujya atanga ibiganiro ari kuri ya YouTube cyane biriya dapitwe tubigarukore kamaze nshisha maso gato mu butumwa n'undi twari kubivugaho kuko nabyo ni gishobora kuba ikibazo cyangwa kikabigisubiza mu buryo umwe cyangwa ubundi kuvuga ngo ugiye kuzajya ucisha ibiganiro byawe byonyine kuri YouTube channel yawe ni ikindi kintu kimwe bamwiriwe neza ahubwo kuraje kandi bazerekane ko ibyo babavuzeho atari byo ubuse banita pendo ntibari imihanda kandi ubu bakaba bakora kuri RBA bazatere kuraje bazabatere kuraje bamenye aho bagarukira kandi nanone ziryo muzatere blague bumenye aho mugarukira kandi nanone ziryoshye ahubwo kuraje kandi bazerekane ko okay yabisubiyemo bonsoir babu ndagukunda cyane ni KG Muhanga Isibo FM numuriro nokuri Jihad Emmy na Brianne ni weri cyane mwiriwe neza nokuri ntababeshye mbona uyu ngo yanditse kuri filme bagiye ba filme mwiriwe neza Jihad ntago tuzamukira noneho asanzwe avuga ntidukureho aho ari kuvugira ariko noneho aje kuri radio amatabye aya mavuta mwiriwe neza nokuri ntababeshye mbona filme babu uranezerwe cyane muri Yesu pe ni gatarayiha kibagabaga Emmy ufite akazi katoroshye cyane uyu ngo niko yanditse ufite akazi katoroshye cyane kubera yuko kujya hagati yabo bantu bizakugora uzajya ushiduka utanavuze ikiganiro kirinde kirangira uzajya utuma amanura ariko bafite ibyo bari kuvuga kandi bifitiye abaturage akamaro si ngombwa kuvuga ariko arakoze uzajya ubapfura amakuza adije na jute ahubwo kubera ko umwe ni ayi babu mbariza Jihad niba radio FM bazabihuza na TV Isibo ni Ange ntago ubuyobozi burabitangaza ariko numvise bishoboka ko ikiganiro cya mu gitondo bashobora kuzajya bagira gicisha kuri televiziyo kuko n'ubundi mu gitondo nta kiganiro tuba dufiteho so bashobora rero kuzabiconnectinga ku buryo muziba muri no kuri televiziyo mwiriwe neza Jihad na Brianne bashobora kuzarwanira muri studio ahubwo aho kuvuga ngo Jihad na Brianne barwana ahubwo hari abandi ngenzi mbajo tuje mu kazi tu muje mu kazi ariko zikurwana tuzarwana mu bitekerezo yego ntabwo bivuze ko tutazarwana ariko ni ukurwana mu bitekerezo nibyo ni nabyo bikora kuko ntabwo ibyo azaba ni ukuvuga ngo buri muntu agira uko yumva ibintu yego kumva yuko jyewe kugira umwanda nta kibazo bintwaje yego ndakavuga ati isuku niyo nziza tuzahangana mu bitekerezo rwose kandi namwe nziza ko bizabafasha bizabaryohe bonsoir ese radio Isibo tuzajya tumvira kuhe murongo
ngira ngo kino kibazo ni ikibazo kubera yuko abantu benshi baje hano bagiye gifungura ntago bari bazi mirongo bagiye gukoreraho ukumva mwavuze ngo 87 n'ibice bitandatu ndavuze 107 cyakora wowe wabivuze neza 98 n'ibice 7 98 n'ibice 7 ngira ngo bashobora kuzaputetinga ni 100 ishobora kuzaza nyuma yaho igera kuri 2 aha ari kubyo muzamo twumvira ahantu wagiye hatandukanye bonsoir jihadi ndagukunda bya hatari usengera muri hedine umva njewe nta dini ngira nta dini ugira nibura hari ugeze usengeramo na rimwe se make se menshi wagushijwe niki se kubyo uvuga uti dini ndivuyeho ngiye kuzanya nizerera mu mutima wanjye tuzaza ni tuza mu kiganiro cya gospel eh hari yatse muri gospel bisobanura birise ndi ubundi agukije gusenga akoroha ni ibintu kwumva ubu muri no mihanda koko tuvugisha kuri eh naba barokore bumiwe bari kure bakavuga bati twaje mu yindi se message zo zikomeza ziza ari nyinshi ariko abantu bari no gutanga n'ibitekerezo kuri biriya bya Bruce Melody ndetse na The Ben bavuga uko babyumva n'ubundi bakomeze bandike turaza kubigarukaho hanyuma mu yandi makuru twavuzeho n'ubundi bya Ben ntabwo tushobora kwifataho decision kuko ari ibintu bibari birebire biba bikiza anytime mu gitondo turaza kubona ibindi ariko twa dukomeje kuri karakano ko kuvuga ngo Bruce Melody agiye kuzayacisha ibintu kuri YouTube channel ya 1:55 AM bifasha iki umuhanzi bizamufasha iki azahomba iki noneho araza guhomba audience kubera yuko audience yarafite hari igihe abahanzi bacu batekereza yuko ama audience y'abantu babakurikira mu ndirimbo zabo bahimbye cyangwa se ko twaje no gusanga ka benshi bagura n'aba followers ugasanga ari gukurikiranwa wenda n'umushinwa cyangwa n'umuntu utanazi n'ibyo melody atanazi kavuka ikanombe atanabiza atanumva n'ibyo aririmba nyine akenshi ari gihe ufata ukajya gukora campaign yo kwamaza udukingirizo imbere y'ikigo cy'ishuri cya primaire abana barahurura bakaza bakareba muziki ariko nta uzatuma bivuze iki rero kuri Bruce Melody Jihad yavuze ngo team ya Bruce Melody nabo ubwa bashobora kuba batekereza ko bari mu muziki bumva ko bafatishije ariko naga abanyarwanda batuze rimwe na rimwe batekereza ko nyine baba bagezeyo ikintu kiri buze gomba arahomba audience nimba yazagamo hano mu isibo hari umuturage wamurebaga akamwumva kabiri nimba yazaga iwacu kuri The Dynamic hari umuturage wamurebaga cyane uwo muturage akamukundira ko wenda yanaje hari umuturage hari n'umuturage wabikundira Jihad cyangwa ukunda Yemi ku buryo umuntu ukoresha ikiganiro nawe ahita nawe akamukunda bivuze iki rero aka kantu bicare bagatekerezo nk'inshuro nk'ibihumbi nka bitatu bahubutse na melody kandi hari igihe nawe uhubuka mu bintu rimwe na rimwe ajya avuga n'ibyo atangaza ahaho sinekereza ko wowe se uzamutuma en fait ndabona njyewe bino bakoze ni sawa ati gute abanyamakuru ntago dushobotse umuntu arakubaza akakubaza na kari morori ariko nanone ntago ufite kwirengagiza yuko ubu bajijwe kandi ufite uburenganzira bwo ashaka ko uvuga mugenzi wawe ndakubwiza ukuri ko akenshi ibiganiro byabaga wasangaga bari gusa nk'abashotora The Ben kandi no mu mibarizo ukabyumva nimba bagiye hariya kuri iriya boro ya uzamubaza azajya amubaza ibintu bitari buze kumuturamo none se ku kiganiro cya mbere cyasohotse siho yavugiye ahubwo amabara ya mbere adasanzwe ngo nubwo ntamuruta ariko sinekereza ko imikino yakaje mbere y'akazi niho yabivugiye njye nagize ngo bivugiye mu banyamakuru be ikiganiro cyaciye kuri 1:55 AM ariko bashobora kuba batarafata decision ko ariho bizajya binyura gusa kuko ntago bishoboka ndabyibuka neza Bruce Melody yigeze gukora event yari yo kumwunga n'abanyamakuru yabereye hano muri hoteli iri hano suyibuka tugiye haje na Eddie Kenzo ubanza araririmbye yari akustike kumuza n'abanyamakuru none abo bantu wamaze kwiyunga nabo ibyo ntago babikora babureka nkubwire nyine yihuse kuvuga ngo ijwi rirahari hano birahari wabonye ko bana rokirise uzajya abakoresha ibiganiro bivuze iki humor azagaruka melody we bazicara nibava muri leta zunze ubumwe za Amerika sibaza ko bazagaruka mu kwezi kwa gatanu bazagaruka bakwinginge kujya kumureba
bakwinginge kujya kumutunga kamera nese ntago bazakwinginga emi nese press conference yo bakwemereye mwara yikore ya pote barayibahaye reka nkubwire oya ara ntago bari bayitwemereye eh barayivuze ako je ndemera ko management ifite ibintu byabo ya settings ndumva tutana bibahora kuko nuburenganzira bwabo banafite uburenganzira bwo kubwira Bruce Melody ntago wemere kujya gukora interview ntano buri bunavuge yewe cyangwa ntago uri buze kuvuga dufite umuntu uzaye umuvugizi sibyo azajya cyangwa gutangaza ibya Bruce Melody sibyo bo ubwabo ko bashaka niko tuzatinya kandi noneho abanyarwanda tuzamushigikira nubundi dukunda umuziki nyarwanda ariko nimba ukunda umuntu ukanga undi ni ikibazo ariko ushigikiye umuziki wakwifuza yuko ibintu buri muntu akora ibintu uko abyumva ukabimusupportingamo ikintu tudashaka namatiku yabo yakahise kabo nibarebe imbere ariko na Diamond na Harmonize arukuno bajya biyongoza bakaducangamo kandi ukabona ko show busy nagari Diamond na Harmonize gusa ndi burayi bibi no muri America bibaho nayo hose nibyo bituma abantu bacuruza nuko abanyarwanda twumva ko ari urwango ariko ano urwa rurimo jiha oya kuba rurwaba rurimo rwo ni rurero ninzika eh ni yanzika kandi rero abanyarwanda ntimubyumve ko ari inzangano aba bantu bashobora no kuba bahura mu buryo mutazi birashoboka nabyo rwose birashoboka nuko uvuga ngo ni mubyumve kuriya mubivuga uko mubyumva buri muntu atanga igitekerezo cy'uko acyumva kuko tubonera ibintu kimwe ariko tubifata mu buryo butandukanye ubwo buryo rero wabifashemo nubwawe reka nundi uko yabifasha bari ko abifata mureke no kubarenganya ugasanga ngo wowe ngo wanga The Ben ngo wowe wanga Bruce Melody kandi ugasanga bo ntago bangana cyane ariko nimwicara muraza gusuzuma abantu babazengurutse ikibazo muraza gusanga ari ikibazo kuko team izengurutse Bruce Melody ntiyumvikana nizengurutse nde The Ben bafite utuntu bapfa none ugasanga bagiye mu matwi y'umwe atono nayo matimu bgabo abo bantu bari mwaho ngaho wenda we babu wendura aho ngaho koko nimba biriho cyangwa ngende hariya nanje nawe ubgawe ntitwumvikana none se urumva ari ihe nama uri buze kujya kugira umuhanzi kandi nanje nawe tutumvikana uramubwira iki biragoye no kumwoshya nyine emi yagiye kumanika amafoto yababwiza ukuri ko The Ben kugira ngo avuge kuri biriya bintu yarashutwe ni timu yabimubwiye buriya kuko The Ben uzi ntago biriya bintu yabikora ntago yabikora kandi ubwo bari bareho hafi kandi ubwo bari barabavuga The Ben ubundi abantu bavuga bati The Ben ntajya avuga ngo ntavuga ngo bamubonera kubera ko atavuga niyakomeza akicecekera ariko yabitwaranye ubwana bwiza nabo bahise babashoke barwaye shoke baratunguwe nkibyumva harimo abari babyiteguye ko azavuga kari buvuge kubera ko nyine hari abanyamakuru banabifannye so rero ibyo byo ntabwo byabura cyane ni nayo mpamvu hari abatari bahari njye nyumva iriya interview nahise nifata gutya ndavuga nti The Ben yiciriye inkoni Bruce Melody arajya yimutsibura noneho inda baraza kuyitosa ni sawa cyane je hari akarimbo kari kugufasha muri ino minsi ka gospel nubwo wavuze ko utajya usenga je ndakwemera ku bintu byerekeranye no gufashwa indirimbo za gospel ziragufasha cyane hari indirimbo iri kugufasha muri ino minsi yitwa ngo iki iyi ndirimbo yitwa warampishe warampishe Gahongayire murayizi nyabu nimba zawada yizayiri ripe sawa ntayuzi okay nago yaburindi nago yaburindi iyo ni iri kumfasha ni iri kugufasha yitwa warampishe ariko yaranaguhishe ko yampishe ako iki cyumweru dusoje wagiye usoma page z'ibinyamakuru yego ngenda soma cyane emi wowe ntandirimbo iri kugufasha se irahari ivuga ngo iki yambonye ivuga ngo iki ugiye kubizanamo nawe noneho ugiye kuba ntagaruka kubizana ngiye ni ukubasabira tu ngiye nkabwira imana ati nyihera umugisha nkomeze nishakira ibifaranga hari indirimbo ya neti murava yitwa iriya yahereyeho murayizi iriya yamaganya cyangwa twiririmbire indirimbo ya yande reka turimbe indirimbo mwasohoye iriya wasohoye tuba ariyo duheraho ni sawa ngira ngo n'ubundi wayiririmbanye na Zawadi ndetse na Trezoro reka tuyiririmbe hanyuma tunashyiraho akandi kamwe yambonye twa tugumane
si wumva izanye mu byawe ni ngo nabanzi banje basabire niyirimo ibyo bintu Pianist Imani buhumugisha Hey Imani buhumugisha ndaguhitura nanjye ndamuhitura nuko nanjye ndamuhitura tumuhitura pianist ntago asanzwe nuko ku Imana nuko ku Imana ntago asanzwe harya wambwiye ngo yitwa nde Kavomo yavomye ku ivomo rya Kristo nuko ku Imana pa nabyumvise yitwa pianist Kavomo Imani buhumugisha cyane hari message zakomeje kuza mwiriwe neza Imani bahumugisha mwishye cyane muratunejeje mu dushyize mu mwuka mwiriwe neza nanone Imani bahumugisha mwinshi cyane ni Keza Glace hey babo ni mucyo inyamirambo ngiye ndi kwiyumvamo ko kuri album ya Melody hazaza hindirimbo ari kumwe na The Ben kandi ya Dange what if waba ari gutwika bakazadutungura birashoboka The Ben ntabwo yarakwiye kuza kuvuga kuri biriya erega buriya Melody tumufata nk'umuntu wakize atarize ni usanga adahinduka pe niba yanwaga ikigage ugasanga akigumyeho muraho neza abo bantu bazajya bankorera umunsi kabisa ndabakunda cyane mwiriwe neza babu ndagukunda narabibabwiye yuko ikiganiro ushobora kukibyimbura umwe birenze rimwe barabihakana urakoze cyane mwiriwe neza babu we love you ni boni kicukiro gusa abo basaza bazabikora gusa bajye bavuga bagire aho bagarukira mwiriwe neza nukuri mutuvuganire abo mu ntara ntabwo tubasha ku accessinga kuri Isibo FM bashyireho application tuzajya twifashisha twumva murakoze ariko imirongo iraza kuza yindi mishyashya ariko muri mushyize kuri 198 n'ibice 7 abe hasamira frequency iraza kugenda sijya hejuru kabisa rero turabashyigiye kabisa ni ntambwe nziza muteye imana ibashyigikire abavuga abo ntibazashira ni opportunity hey shababu nubwo mba mbona ntazi gusa mbwirira jihad ko mwemera byatari bonsoari ese yo radio tuzatuyumvira kuhe murongo 58 n'ibice 7 hey babu suhuriza umushu baragusuhuje umushu hello bazatuganirize kuri tumweres DJ Brian nyine DJ Brian mbariza jihad afite abana bangahe ako gahinda karenzeje uragahe ako gatwenge karenzeje uragahe nako kuko nta mwana mfite ariko mfite abondera benshi yego ariko nta wawe biologically ufite wabyaye nta nura yikubeshyera ubwo yabaturutse he okay urabizi se kuri muzima nyine kubyara none se hari umuntu utabyara nese kubibwirwa nuko wabyaye hari undi muri 2020 mu myaka 30 nzabitesti ni sawa cyane message zo zikoza ari nyinshi ariko n'amasaha ntabwo ari ku ruhande rwacu kubera yuko tuba tugomba gusoza ku isaha y'isaa 6 Peter yarwaye kabisa Peter ari gukorora ari kumena uducuma meze nabi urikumva ariko Imana iraza kubikoraho cyane araza kumwimita araza kumwimita mere neza ariko n'ubundi byagenze neza byagenze neza kabisa show busy ikeneye aba show biza man kandi currently jihad ni wa mbere ahubwo tondo 7 AM haragurumana ngo mutahe harashya haragurumana ngo mutahe ubwo n'ubundi ni gahunda ikiganiro cyanyu kizaba kibaguhera ku isaha y'isamu yakwiza ku isaha yasangahe isaha 3 n'igice saa 2 n'igice za mu gitondo mbega ni niba ture kabisa ni mubyuke tugende ni mubyuke tujye guhinga mujye murara mucanye amaradiyo kugira ngo yanababyutse mujye mubanzamo aramu ya noneho umuntu ushyira kuri 198 n'ibice 7 FM yego ntazahakura ukundi kabisa kuko n'ubundi hazajya havamo jihad hajyemo Faustinho hajyemo Clement na fata ku mavuta hajyemo Bianca na buryohe hajyemo guhura ntegereje ko nivuga hajyemo nawe nande ntabwo bizabyoroshye ubwo ngubwo ikiganiro cyanyu umuntu agomba kukitegama ibiki agomba kumviramo ibiki kugira ngo wese yumve ko agomba kuzashyira araza kuza kumva amakuru atari yumvise yego cyangwa nuko yayumvise nuko yafataga yumve twebwe uko tuyamu yamugejejeho yego mbega ni amakuru atandukanye ariko noneho
twe turayavuga hiki we yayafataga gute yego noneho ntago yayumvise ayumve yego ni sawa cyane kabisa ariko kandi nago nasoza nababwiye makuru nababwiye n'umundi twari twabateguriye twabwiye yuko umuhanzi Hernandez Peter Jane wamenyekanye nka Bruno Mars yaje kuba atamazwa na nimwe muri hotel z'i Las Vegas ivuga yuko ayifitiye miliyoni zirenga 50 z'amadolari ya Amerika bitewe n'inshuro yagiye aribwa mu rusimbi cyane yuko afatwa nk'umuhanzi wabaye addicted cyangwa se abo bita gambora addicted uyu muhanzi rero akaba yaratangiye gucuranga muri hotel 2016 akaba yaragomba kuzajya ahembwa amadolari ya Amerika angana na miliyoni 90 ku mwaka ariko kuva yatangira kwacuranga ubu ngubu babagezemo miliyoni 50 z'amadolari ya Amerika ndetse bakaba banavuze yuko mu maguru mashya natishyura bari mujyane mu nkiko nabwiye yuko umuhanzi Drake yaciye agahigo ako muhanzi wa kabiri kuri Spotify ugize indirimbo 15 zimaze kumvwa n'abasanga miliyari kuri uru rubuga akabajeho asanga Justin Bieber umazeho iminsi cyane ko afite indirimbo zirenze 15 n'ubundi zumvishwe n'abarenga miliyari no mu Rwanda Spotify iri gukoreshwa abahanzi benshi baraprodingaho n'ubundi namwe mwagira mukabasupportinga mukumva ibihangano byabo muciye kuri Spotify kubera yuko iba ari inkunga ikomeye cyane nabwiye yuko Jennifer Lopez yasubitse ibitaramo 8 byose yateganyaga gukora muri Leta Zunze za Amerika nyuma yo gusohora album ye yitwaga This Is Me Now yateganyije ibihe ibitaramo 8 nyuma rero yo gushyira amatike hanze akabura abayagura yabicishije kuri ku rubuga rwe Jowo website avuga yuko amatike yakuyeho ndetse n'ibitaramo atazabikora bitewe n'uko abantu batirukiye kugura amatike umuhanzi w'umunyanigeria Spyro yagiriye inama abandi bagabo bagenzi be babwira yuko abagabo bakwiye kwirinda ntibashukwe n'ubwiza babonana abakobwa bariho muri no minsi kubera yuko na satani yahoze ari umumarayika wizewe mu ijuru yabivuze nyuma abantu bavuga yuko ashobora kuba yarahemukiye n'umukobwa cyangwa n'abakobwa bagiye batandukanye ariko bavuga yuko nta mukobwa aramuhemukira ahubwo ari experience abona mu bandi bagabo Mani Martin witegura guserebura imyaka 20 amaze mu muziki yateguje album ye ya 7 akaba ari album azashyira hanze bidatinze ndetse n'indirimbo imwe kuri na album ikaba yarasohotse abantu bari kwibaza nimba rero azongeraga kuri gitaramo cyane yuko aheruka mu gitaramo muri Institut Francophone igitaramo yakoreye hano mu Rugando n'umundi cyari cyo kumvisha abantu umuzingo we nababwiye ko kandi Melody yagarutse ku byo The Ben yamuvuzeho avuga yuko imikino itakwiye kuza mbere y'akazi ko yagombaga kwita ku kazi ndetse n'imyaka afite atari ukukina kandi hari akazi kari gukorwa nababwiye ko kandi Chris Easy yemeje kwishyurira abanyeshuri 10 amafaranga y'ishuri akabafasha gusubira ku ishuri n'amakuru menshi ariko kandi tuba dukomeje kuri Instagram The Choice Live kuri website ni @ The Choice Live com kandi na gahunda za Isibo TV zibaziye gukomeza ariko kandi mugene mu supporting Chancelier afite indirimbo nziza cyane yakoranye na Jihad ndetse na Trezor n'indirimbo iri kuri YouTube channel ye n'ubundi Chancelier mugende muyishake muyitereho comment ariko Chancelier reka nguhe ijambo reka ugire ikintu uvuga mbere yuko nsoza birabari sawa cyane ugire ikintu ubwira abantu bari badukurikiranye murakoze cyane nakoze kuntumira nicyo kintu navuga ubwa mbere ngeze hano ndishimye cyane kubabona kubona abagabo bafite amavuta kabisa nabo mu byo bakora cyane nishimye kuzana n'aba bantu nishimye kuzana n'abavandimwe nishimye no kugera mu isi yo by the way yego afite indirimbo nshyashya nkuko wabivuze afite n'izindi nakoze ariko nyine zirangiriraho abantu ntibabimenya ariko Imana ishimwe kuko uri indirimbo twakoranye na Zawadi na Trezor Zebedayo ubu ngubu noneho byibuze basha kwigaragaza ku isibo cyo nabasaba nta bushobozi bwinshi mfite ariko mumfashe mu ikine n'indirimbo ziza mumfashe ko twaririmbye ifite amavuta tuyizamure abantu bayimenye nibamara kutumenya bizatuma nibyo tuvuga tuzavuga ryijyana cyane buri iyo abantu batakumenye wavuga bigahereriyo ariko iyo bakumenye uravuga ryijyana yego wakoze babu asante Imana iguhe umugisha indirimbo yitwa gute indirimbo yitwa Mashimwe iri kuri channel yanjye yitwa Muyoboke by the way Muyoboke ni rya muzehe n'umpasteri ndakuba cyane nararifashe kugira ngo umukeza atazashiraho n'asaza azakomeze abeho shyiraho na Chancelier niyo ryanjye Muyoboke Chancelier niyo channel yego bisaba cyane ubwo rero nawe wakoze kandi n'ubundi sibo ni mu rugo twebwe tutu ku cyumweru turaririmba tukaramya tugahimbaza urumva yuko ugiye kuba umuntu tugiye kuzajya dukorana kenshi Zawadi warabizi hano ni mu rugo kabisa ni sawa cyane ndeka mfata umwanya rero nshimire abantu bose bagize uruhare muri kino kiganiro nshimire ekipe tekinike yamfashije nshimire Pic G ku mafoto Fabros kuri social media kuri Instagram n'andi yatandukanye ngiye tuzasubira ku munsi wo ku wa kabiri Isibo TV gahunda zigiye gukomeza Imana ibaha umugisha. The Choice Live.